Mwiriwe neza mwese, mwaramutse neza. Abanyacyubahiro bari hano, ariko mbere na mbere umuryango wa Karemera n'inshuti ze nabo bakoranye cyangwa bakuranye muri hano, ngira ngo icyatuzanye hano kirazwi. Ni ugusezera kuri Joseph Karemera. Ndabivuga ku buryo butandukanye. Icya mbere, jya namenye Karemera myaka 1970, mu myaka ihera y'icyo gihe bijya muri 1980, wenda nko muri 1976 cyangwa aho ngaho. Ni ibya kera rero kumenyana, ariko muri uko kumenyana ntitwabanye cyane. Twamenyanye tutari hamwe, keretse imwe mu gihe kirekire nibwo wenda twahuraga, ariko noneho tuza kurushaho guhura uko imyaka yagiye yitera imbere. Cyane cyane bijyanye n'uko Karemera yabaye mu ba mbere bagize ibitekerezo byo gushaka uko Abanyarwanda cyane cyane bari hanze y'igihugu, turi impunzi, icyakorwa kugira ngo abantu basubire mu Rwanda. Hagiye habaho ibice byinshi byo gushakisha nyine. Cyane cyane byatangiye muri za 79 aho ngaho plus minus. Karemera rero yabaga hari muri ibyo byose, yari mu batekerezaga ibyo. Aza noneho kugira uruhare mu byo twari turimo twese mu ngabo za Uganda, ari naho icyo gitekerezo cya kindi cyo gushakisha cyagiye gikura gikomera, kijyamo abantu bandi benshi. Ari abari bari muri Uganda icyo gihe, ari abari mu bindi bihugu duturanye ubu ngubu, haba muri Congo, haba i Burundi, haba Tanzania, abandi bari Kenya, abandi bari hirya mu Burayi. Abantu bagenda bahuza ibitekerezo, bahuza uko ibintu byakorwa. Ibyo byose Karemera yari abifitemo uruhare aho yabaga ari hose, yaba ari mu mashuri Makerere havuzwe, yaba ari muri Kenya aho yaje gukora, yaba ari
aho yari ari hose yari umwe muri abo ngabo babigiragamo uruhare. Ndetse aho nyine bitangiriye intambara yo muri 1990 yo kubohora igihugu nabwo yari ahari, birumvikana. Ntabwo ndi bujye muri buri kantu kose, ariko ndavuga ibikuru muri byo byagiye bimwubaka cyangwa byubaka, n'uruhare yagize mu byahuzwaga icyo gihe n'ibyo buri wese babigizemo uruhare yabaga akora. Ndetse byaje kuvuga ko imirimo yagiye akora itandukanye, ari ukuba minisita, yabaye muri minisiteri zitandukanye cyane health, ubuzima n'uburezi, no kuba ambasaderi, no kuba seneta n'ibindi byose. Ibyo ni uruhare runini yagize. Ariko icyo nshaka kuvuga ni uko nubwo atagifite ubuzima bwe kuri uyu munsi, yaragize igihe cyo kubona ibyavuye mu mbaraga mu byo yagizemo uruhare. Uyu munsi birahari, adusize ejo bundi, ariko mbere yaho yarabibonaga, yarabibonye. Igihugu aho cyavuye arahazi, aho cyari kigeze asize nacyo, aho cyari kigeze asize abibonye, asize abizi. N'ubuzima rero niko bugenda, nuko nk'abantu tutajya tumenyera, ariko buri wese niho ajya. Ntabwo ari, ariko ntitubimenyera, yani birumvikana nk'abantu ntabwo twabimenyera. Dushaka kubaho, ariko ntitujya tumenyera ko kubaho gufite aho kugarukira kuri buri wese. Ariko muri ibyo byose uko tubaho, waramba, wagira igihe kirekire, wagira kigufi. Ubuzima icya mbere cyabwo ni isomo. Buri munsi uko bayeho, buri cyumweru, buri kwezi, buri mwaka, ni ubuzima iteka ubundi bw'amasomo ava mu bibi biba mu buzima, cyangwa se ibyiza biba mu buzima. Byombi kandi bibamo. Mu buzima habamo ibibi, habamo n'ibyiza. Byose tuba dukwiriye kubivanamo isomo bijyanye rero n'igihe tuba turimo icyo ari cyo cyose. Icyo gihe n'ayo masomo
afite uko yubaka umuntu uko amugira. Niko ubwo ku ruhande rwa Karemera ayo masomo ye nawe yavanye mu buzima bwe, niyo yavanyemo kuba icyo yabaye. Yabaye uhereye kuba muri ba bandi ba mbere batekereje icyakorwa kugira ngo ikibazo cy'Abanyarwanda bari hanze ndetse n'abari mu gihugu, ntabwo ari abari hanze gusa, byari gukemura ikibazo cy'igihugu muri rusange, usibye ko cyari gihereye ku bari hanze. Urwo ruhare nabwo ubwo n'uwo yari we, bijyanye n'igihe, bijyanye n'ubuzima, ndetse n'ibyo bivamo mu rurimi rw'amahanga karagita umuntu aba, karagita ishingirwaho ibikorwa kandi bitandukanye kuri buri wese. Ariko icyiza ni uko kuri buri wese icyo ari cyo bigira aho bihurira, ndetse aho bihuriye hakavamo ibintu, ibikorwa zidusumba twese. Niyo mpamvu uko buri wese ateye n'uyu munsi duhurira, icyo gihe cya Karemera navuze kibanza, twahuriye ku bitekerezo byo gushaka igisubizo igihugu cyacu gifite n'Abanyarwanda. Ngeze mu Rwanda duhurira kubaka icyo gihugu, n'ubu bigikomeza. Buri wese rero afite icyo azana, buri wese mu miterere ye afite icyo azana. Murabizi rero, muri ibyo bihe byose, cyane cyane icyacu, ndavuga RPF, RPA, icyo gihe intambara zose, politike yakozwe, ibintu byose byabaye, abantu banyuzemo bigoranye, inzara, ibikomere, urupfu, byose. Muri ibyo birakomeza, abantu babuzuzanya. Ndetse bibamo kuzuzanya ku buryo bitakwitirirwa umuntu umwe gusa. Ariko habamo n'ibibazo byinshi kubera kwa kundi dutandukanye, kubera ko n'aya masomo atangwa n'ubuzima siko abantu bose bayumva kimwe, nta bigisha kimwe. Hari abo yigisha babamo ikintu kizima, hari n'abo bidahira, ntihabe byinshi bizima biba. Ibyo rero twabinyuzemo. RPF mvuga, RPA, struggle yahuje Abanyarwanda bava impande zose, harimo n'abo mu gihugu. Hari byinshi
hari izi ntambara z'amasasu tuzi tuvuga, hari n'izindi zitari iz'amasasu ziri aho ziva muri, niba warize isomo ry'ubuzima bwawe uko waryize, niba utararyize nicyo ukwiriye kuba ukora muri buri gihe cyose. Karemera uyu nzi neza, tuziranye bihagije, agize uruhare runini yaritangaga uko yari ashoboye, yakoranaga n'abandi uko yari ashoboye, yari afite umuryango, yari afite inshuti, yari afite, muri ibyo byose rero twanyuragamo. nagira ngo mvuge ku kintu kimwe kuko gihoraho buri munsi tugenda. Buriya twanyuze muri za ntambara, navuga z'ibintu byinshi, twanyuze mu ntambara ziturimo bwacu, zituruka hanze, ndetse ushobora kuba mubizi uko mwicaye hano, sinirwa mbisubiramo ku buryo burebure. Intambara zo kubaka igihugu, intambara za RPF, ukuntu no muri RPF ukuntu igenda ikura, ukuntu igenda yaguka, ukuntu ariko noneho n'igihugu ukuntu kigenda kijya hamwe gitera imbere, hagaturuka ibintu imbere, byinshi bigaturuka hanze. Intambara zituruka hanze byo n'ubu turacyazirwana, ariko nyinshi buriya zarabaga ziri aho abantu ndetse benshi batazibona, byabonwaga n'abantu batari benshi cyane, ariko abantu ku rwego rwa Karemera, rw'abandi bagenzi be, natwe twese tukabibona. Buriya twabaye no mu ntambara y'abantu kuva hanze bashaka kutugira uko badushaka kurusha ko tuba ibyo dushaka kuba, bigahoraho buri munsi buri munsi. Ndetse these external factors, mainly actors, bakaza bavuga ko badashaka uyu, bashaka uyu, uyu niwe ukwiriye kuba iki. Rimwe na rimwe waba wabamenya ukababaza, ariko harya wowe ubwo ubifitiye uburenganzira ki kubwira abanyarwanda uko bakwiriye kuba, abakwiriye kubayobora? Ibintu nk'ibyo tugahora mu ntambara, intambara zikagera ndetse zikabaho zishaka kugeraho no ku ntambara nyayo, bikongera uko byabaga bityo niko byadindizaga kuri byinshi dushobora kugeraho, niko byasubizaga inyuma politike yacu. Yari iriho ibintu byinshi, irimo ibintu byinshi, politike twubaka, duhuza abanyarwanda ngo basubire hamwe, amajyambere dushaka ko abanyarwanda bageraho, ariko abantu bagashingira no
kuri twebwe ubwacu. Murabizi ntabwo nirwa mbitindaho, hari n'abo tutakiri kumwe kandi bakwiye kuba bari hano. Hari n'ababitakaje mu buzima. Izo ntambara ndetse zikajyamo ibintu bijyanye bisa mu Kinyarwanda uko bivuga, bijyanye na entitlement. Bashyira bakabwira buri wese ukwiriye kubura iki n'ukwiriye kubura iki n'uwo kuki utari iki, bikajya mu mutwe bakumva ko ibyo bamubwiye bakibagirwa ya collective, kwa kundi dukwiye kuba twuzuzanya mu mbaraga za buri wese azanye kugira ngo zitwubake twese, zubake igihugu. Abantu bagahora ari aho ari kugira ngo abantu bajyemo umwiryane. Pe ndetse birakunda kuri abo ngabo bashaka gusenya igihugu, kudusenya, birabahira bigera aho bigera. Ariko nk'uko mbere hose hari amasomo twavanye mu buzima, mu gihe, muri struggle, tungana n'ibibazo nabyo byaba biri imbere bariho bazamenya. Ariko ibyo biterwa bituruka n'abantu, bituruka mu bantu. Ibyo rero navugaga byaje bikajya no muri twe. Icyo nshimira Karemera kandi n'ubundi nicyo cyagombaga kuba, abo bantu baramugerageje, baturuka impande zose, bagashaka kumukoresha nk'uko babigenje ku bandi, byo bikanakunda. Abo navugaga bakiriho batari muri iki gihugu, abo nabo abaduteranyaga byakundiye, ariko ntibyabahiriye. Nta n'umwe waba yaragiye muri iyo nzira ukiriho, uri hanze, wavuga ko ameze neza kurusha uko yari ameze akiri hano cyangwa akiturimo. Nta n'umwe. Karemera baramugerageje rero, ariko Karemera kubera amasomo y'ubuzima, kubera igihe, kubera character, kubera iyo politiki yatangiranye nayo, yamwubatse akagiramo uruhare rwo kuyubaka, arabananira, ntiyabemerera. Agiye abizi, agiye azi ko tubiziranyeho, ariko ubona uvuga ngo agiye neza. Intambara zo nk'izo ziracyariho, zibaho buri gihe.
uriho arazirwana utariho aba yagiye nyine ibyo nta kibazo ariko ibyo ndabivugira iki ndabivugira ngo namwe muri hano it's never too late to learn lessons of life kwiga amasomo y'ubuzima ayo masomo akabaha kugira ubuzima bwiza no gukora ibintu bizima muri ubwo buzima ntabwo bijya bitiye bihoraho n'intambara tunyuramo buri gihe nazo zizahoraho udashaka kurwana intambara y'ibyo ngibyo sinzi icyo waba ushaka kuba niba uri umuntu yashaka kuba agatebo kayora ivu ntabwo urwana intambara uremera ukayora ivu iyo ushaka kuba umuntu muzima ukwiriye kuba buri wese ku isi hariho hose n'aba bose ureba bo hanze bigira ibitangaza nabo ni abantu mujye mumenya cyangwa mujye mubabwira ko ari abantu nta muntu wagukoresha kuba agatebo ngo uyore ivu keretse uriko kandi kuba ko ni ubushake cyangwa se ni ubugoryi ibyo nabyo abantu bafitiye uburenganzira ndabivugira kubibwira aba bana bacu bari hano buzukuru bacu barebwa n'igihe kirekire kiri imbere amasomo nk'aya y'ubuzima ntakwiye kugira uwapfira ubusa cyane cyane dushoboye kubigeza kuri aba bana babyiruka urubyiruko rwose abanyarwanda bana bo mu Rwanda ntimuzabe ubutebo buyora ivu zabyange ndishimye rero kuba twabonye umwanya wo guherekeza Karemera muri ayo mateka ye n'imiryango itandukanye ukomokamo umuryango we bwite umuryango umubyara cyangwa ababyara cyangwa n'inshuti ziri hano ariko noneho n'umuryango wundi nawe ufite kwamugezeho amasomo umwigisha cyangwa se nawe ibyo yakoreye uwo muryango wa RPF umuryango w'ababohoje iki gihugu ndishimye ko twahurira hano sezera kuri Karemera neza ndetse nk'uko babivuga to celebrate his life ntabwo bikwiye kuba akababaro gusa kuko buri wese niko azamera niho ajya ariko noneho kwibuka ibyiza bimuranga uruhare yagize ibikorwa tukabyishimira nabyo ntibibe ibintu by'akababaro gusa ariko ibyo ntawabuza nubwo ubuzima niko bumeze ubuzima bubamo akababaro bubamo n'ibyishimo ariko nagira ngo
dushingiye kuri aka kababaro dufite uyu munsi tunishimire ubuzima yabayeho ko butapfuye ubusa ahubwo bufite icyo busize. Nahereyeho mvuga ko ndetse ku rundi ruhande agiye yarabonye ibyavuye muri ubwo bufatanye, muri izo ntambara, muri izo ingufu zose zakoreshejwe kugira ngo twubake igihugu kikaba kigeze aho kigeze ubu, aho cyari kiri muri 1994 ntabwo ariho kiri ubu ngubu mu 2024. Ni urwo rugendo rero iyo bishoboka ngo agire indi myaka itari mike iri imbere, buri wese n'ibyaba yifuza, ariko ubwo yabaye ubuzima niko bugenda. Nagira ngo rero nshimire mwese mwaje kwifatanya mu guherekeza Karemera, hanyuma ibisigaye tuzakomeza kubakira aho twari tugeze. Nyine afite umuryango asize, ubwo nawe ni uri muri iyo nzira yo gufatanya n'abandi, kandi muri uko gufatanya n'abandi ntabwo imiryango yibagirana. Karemera atuvuyemo, ariko abakiriho dukomeze dukora ibyakorwa kugira ngo dukomeze dutere imbere. Rero reka ndekere aha, hanyuma imihango yindi igomba gukomeza ikomeze, ubwo ibindi tuza bireba uko bizaba mu gihe kitari kera.